Urabona akarengane ukicecekera, abantu bararagiswa bakicwa ukicecekera. Birashoboka ko ikibigutera ari irondakoko. Birashoboka ko nk'Umututsi udashaka guharabika ubutegetsi bw'Abatutsi. Ese ubwo butegetsi ejo nibuhinduka uzifata ute imbere y'akarengane? Ese ejo ako karengane niba ari we gakorewe uzabyifatamo ute? Niba ushaka kurengera ubwoko bwawe, haranira ubutabera kuri bose. Cyangwa se ntabwo ari irondakoko ribigutera, ahubwo ni amaco y'inda abigutera. Igifu kiruzuye kandi ntawe uvugana irya mu kanwa, niko abantu bakugira inama. Ariko rero reka nanjye nkugire inama. Imbere y'akarengane, fata iyo ndya mu kanwa uyicire, fata umukandara w'ubutwari ukobanye icyo gifu, ubundi wambarire urugamba rwo kurwanya akarengane. Ngubwo uburyo bwiza bwo kurengera ubwoko bwawe no gutegura umugati wawe w'ejo hazaza. Mwirirwe kandi muramuke. Ndabyibuka twari duteraniye ahantu bita i Detmold mu Budage, imyaka 25 irashize. Twari Abahutu, Abatutsi n'abazungu b'i Burayi ariko babaye mu Rwanda. Twarimo abihayimana, abapadiri, abapasitori n'abarayiki. Twamaze icyumweru dusenga, dusabana. Ariko ku munsi wa nyuma habaye ikintu gisa n'igitangaza. Abatutsi baturutse mu Rwanda, bamwe bari n'inshuti zacu twari dutuye tuziranye, batubwiye inzira y'umusaraba banyuzemo muri jenoside. Babivuga ariko nta nzika, nta rwango wumvaga mu mitima yabo. Batubwiye ubugome bwabakorewe hamwe n'ababo. Abahutu bari aho amarira atemba mu maso, bamwe bararira, abandi barapfukama bavuga bati: "Abatutsi muri hano rwose tubasabye imbabazi kubera ubugome bw'indengakamere abacu babakoreye." Abatutsi bari aho bibagera ku mutima, maze bamwe barahaguruka baza guhoza no guhobera abo Bahutu, bababwira bati: "Uwo mubabaro wanyu no kudusaba imbabazi bitugeze ku mutima." Bati: "Rwose imitima yacu turumva iruhutse." Bati: "Byongeye kandi Abatutsi natwe twagombye gusaba imbabazi Abahutu." Bati: "Turasaba imbabazi kubera amabi n'amarorerwa abacu babakoreye mu mateka y'igihugu cyacu." Abazungu bari aho baratangara, bati: "Ni ubwa mbere twumvise amagambo nk'aya ngaya mu Banyarwanda." Bati: "Nyamara natwe turasaba imbabazi kubera ko amahano aba mu Rwanda ku ruhande rumwe turi nyirabayazana." Bati: "Rwose turasaba imbabazi kubera ko ibihugu byacu byatereranye Abanyarwanda mu bihe bikomeye by'amateka yabo." Ibyo birangiye turicara turaceceka. Hashize akanya hari umuntu uhagurutse aravuga ati: "Ibi ngibi bibaye hano ni igitangaza Imana idukoreye." Ati: "Rwose twagombye kubishyira mu nyandiko tugashishikariza Abanyarwanda bene wacu kunamira akababaro ka buri wese, guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi." Iyo nyandiko twayise Confession de Detmold. Detmold ni aho ngaho twari duteraniye. Mufite kuyisanga mu ndimi nyinshi ku rubuga rwayo confessiondedetmold.com. Mu bantu basinye iriya confession y'i Detmold, bamwe baratabarutse. Mpora mbasabira ngo Imana ibahe iruhuko mu bayo. Igisohoka mu mpera z'umwaka w'1996 yakiriwe ku buryo butandukanye mu Bahutu, mu Batutsi no mu banyamahanga. Ubwo bamwe bayishimaga bati: "Niyo nzira nyakuri u Rwanda rwagombye kunyura," abandi barayirwanyaga, harimo abapadiri n'abasenyeri bamwe. Hari n'abambwiye ngo kuri Radiyo Rwanda icyo gihe batangaje confession y'Abahutu, iy'Abatutsi barayihorera. Rwose ndemera ko iriya confession y'i Detmold ifite kubera Abanyarwanda inganzo y'ubwiyunge, bakava mu kangaratete ko guhora bitana ba mwana imbere y'amahano yabaye mu Rwanda. Wigira ubwoba bwo gutega amatwi akababaro k'undi maze ureke kakugere ku mutima. Nawe kandi wigira ubwoba bwo kuvuga akababaro kawe nta rwango, nta nzika. Wigira ubwoba bwo gusaba imbabazi abo wakomerekeje. Niba kandi abo bakomerekeje baritabye Imana, kandi ukaba ubana n'abantu bagifite ibikomere ku mutima, wigira ubwoba bwo guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Wowe undeba kuri iyi video muri aka kanya, ndakwinginze ngo wohereze iyi video ku Banyarwanda bose uzi. Ntukeke ko ari amafaranga za views nshaka, dore ko amafaranga aca ibintu muri iki gihe. Ahubwo ndashaka ko Abanyarwanda twese twashyira imitwe hamwe, tugashaka uko twahurira mu gacaca, maze iriya confession ikatubera inganzo twavomamo ibikoresho byo kubaka u Rwanda nyarwo no kwiyubaka ubwacu. Kubera ko uyu mwaka iriya confession izagira yubile y'imyaka 25, nzajya nza buri munsi duhurire kuri iyi channel bita Confession de Detmold kugira ngo duhanurane.